dawe gusura umuntu akagwa robine ntawe bito oya irizuba sibyo irizuba ni ah maze iminsi gose ahubwo ko utashaka watangiza umuntu umwaka mushyo mu robine ubizarangirire ahubwo mbwira umwaka mushyo eh ariye twageze mu wundi mwaka numvaga tukiri mu kwa 12 meze sawa shani bo always zugira amazina ngahe amazina ngahe ni menshi ngahe mwejeje umubare nyine amazina umbwize ukuri mubwize ukuri kwikize nyine wari ukiri kumbwira kiri kumbwira ukuntu ukunda kwinyagiza nyine ntacyo nyine vuga amabanga urabona tushyira abana niba hari ikintu nakubitiwe ni ukunyagirwa noneho n'ubu ngubu oya rukunyagirwa rega utarigize mu ruhare ari no kwinyagiza kandi wowe uko ngana uko uri kumva wenda nshobora gutinya kwinyagiza uri kumva nshaka uko maze kuri kariya kantu nshaka nyine uhere neza ari ahantu uvuga ngo iyo udafite gahunda nyine umva nyine kuriya imvura igwa uri mu nzira ugiye nk'ahantu mba numva nyine akavura nagakomezanya ahubwo nkibaza ngo ese ahantu ngendagenda nanyagiwe nyine mu byukuri nyine ku myaka yawe ukunda kwiyari nyine bakiriya ubu bivuge neza cicikaho ngaho bibaye ari nijoro utaboneka mvuye nk'ahantu ndi gutaha nakanyagirwa pe nakajyamo mpaka nge ntago ni kubyumva nyine we bakiri iyo yabakiriye avuga iti nge ukunga nuko nubundi nkunda kwinyagira rega nta muntu uri bugukubita ariko ukunga nuko uko wabikombo nari wabigize topi nyine mwana biri very funny mwana nuko umuntu aba nyine yijijisha ubu ku myaka yawe ukunda kwinyagira umwaka utangiye gute umwaka harya waratangiye Yesu ufite akazi? Eh? Ufite akazi? Agafite nyine. Wese uragafite? Umuntu burese se kumbaza nyine akazi se? Akazi se kabura. Akazi karahari pe. Ese wasanze ntari gukora? Nyine ahubwo ngiye ikibazo ngiye kukubaza. Nk'umuntu utagafite. Cyangwa se nyine akazi iyo utagafite. Urategereza kakakwizanira cyangwa wowe uragakereye? Shanga ubigendamo neza utaza guseba pe menya kuri imbere ya kamera utaza guseba kubera iki buri gihe wagumye unsebya ntagari ukusebya mwana wa mama uzajya unsebya nagusuye nk'inshuti yawe unsebye wanansuye ngambwira nyine uragakereya cyangwa urayo urategereza kakakwizanira ntabwo akazi kakwizanira mu rugo iwawe akazi kakwizanira nakamasahani waririyeho ubukeneye koza ariko akazi dukora ka buri munsi bidusaba ko dushyiramo amaboko yacu urahaguruka ukagashaka cyangwa ukagakreya hari ako ushaka hari n'ako ukreya ni ukuvuga ngo ako ukreya ni akazi ushobora kwikorera ku giti cyawe kitwa akawe wa fonzi ariko ako ujya gushaka ni ka kandi uvuga uti ngiye gushaka akazi umuntu nzamukorera akampa amafaranga wakorera umuntu amezi icumi ataguhemba ugakomeza ugakora ntabwo kukaba kitwa akazi kandi ari akazi ubyuka nyine buri munsi ukajya ku kazi ahubwo se baza kugenda atari no kuvuga ngo wenda ngo transport niyo nyine baza kugutwara nyine tuvuge wenda ukorera nk'ikigo runaka si byo bakaza kugukura mu rugo nyine imodoka banagucyura ariko ukamara amezi icumi udahembwa ako kazi wakagomamo cyangwa uravuga ati n'ubundi akazi karabuze kankomeze nyine mfunde imitwe nyine ndwaza wakagomamo ahubwo si ubwo wagakora gute mpaka amezi icumi udahembwa ese nta none se reka nkubaze akazi tugakora kubera yuko tuba dukeneye tugakora tukaba dukeneye amafaranga adutunga hanyuma ko baba bari bukudropinge nta kindi bari buguhe sibyo hanyuma muri ayo mezi icumi biba bigenda gute ndi kuvuga iby'imibereho nyine mese ibyo ngibyo byo mese nta hantu uzi nyine wowe ukora ukamara amezi n'amezi batarakwishyura kandi warakoze akazi mese abayobewe ko nyine ukeneye kubaho
ukeneye nayo mafaranga iganye ntago ndenganya umukoresha wawe wamaze amezi 10 ataguhemba ahubwo wowe none se wowe wavuga ati inzira nziza sosiyo nziza nuko kareka none se wakagira washaka kandi kaguhemba neze ukora akazi kugira ngo kagutunge niba akazi ukora katagutunge none se ukoze ukoze amezi abiri ya mbere ahubwo ati tuzabahemba kuzakurikiraho kuzakurikiraho kurarangira ati mutwihangane none tuzabahemba mukundi samaze kubane noneho urumva wa mukozi waravuga ati byo byose ntago nagasezera ejo bundi ndabazaduhemba amezi akarinda gere mu icumi ikibazo ikibazo sibyo wambwiye neza ko amezi agera 10 wenda bayayo 3 waba ugifite icyizere cyuko kwezi kwa kane bashobora kuguhemba gute umuntu ashobora ese ayo mezi 3 byo birakwiye nyine ko agera nyine bataraguhemba kandi wowe uvugaga kuri bya bindi by'imibereho oya biterwa sibyo biterwa n'umukoresha wawe uko mubanye nuko akazi kawe bimeze kubera yuko hari igihe umukoresha wenda bagitangira business kandi wenda akeneye ko mukorana kavuga ati nta kibazo rera guhakwangaje nk'umupartenaire ntaga gufata nk'inuza nk'umukozi nyine oya burya amafaranga yaza nta kintu twakumvikana bazera fantanize zanga umuntu inywere umva ahubwo umubaze ikibazo we nyibwe se hari ikibazo se hari ikibazo ahubwo ikibazo cy'amatsiko ubwo nyine numvise ko umbwira ibyo bijyanye n'akazi cyakumenya ni iki kintu sibyo wakoraga mu myaka 5 ishize utakiri gukora ubungubu n'ikintu uri gukora ubungubu uzaba utakiri gukora mu myaka 5 none ibyo bintu bimbwire umunota umwe koresha ubwenge vavuga baze umbwire ikibazo neza ngo ikintu wakoraga mu myaka 5 ishize utagikora kuri uyu munsi wa none iyo afurese genda gake ikintu nakoraga mu myaka 5 ishize utakiri gukora nyine ntakiri gukora ubu ngubu iyo nakundaga kuzerera ubu ntukibikora nyine ngo ukopeze urumva ndi kugukopeza noneho mu myaka 5 uhereye nawe ndi gukora ubu utazaba uri gukora mu myaka 5 cya kibazo nticyumvikana kuko mwa bantu mwesibye kugorana sibyo mbabare ntumvugisha amagambo menshi urabona aho amasaha ageze sibyo twahereye mu gitondo nawe okay ikibazo kirumvikana ko kiri kiri basi ikibazo cyumva uwo cyumva ngaho cyisubiza ariko ntago nyumva ikibazo cyumva cyane ikintu nakoraga iki se nkora ikintu nakora okay ikintu nakoraga mu myaka 5 ishize ntagikora ubu ngubu ikintu wakoraga mu myaka 5 ishize sibyo utagikora ubu n'ikintu uri gukora ubu ngubu utazaba ugikora nyine mu myaka 5 iri imbere ikibazo kirumvikana no kubikora sinzi impamvu ari kungora gufasha amazi ni konsantre ikintu nakoraga mu myaka 5 ibintu biraduteranya pe binsubije inyuma mu gutekereza icyo gisubizo abuze uko yaba ariho kugukanda inzara mba nzimazemo uretse uri kunjije kuko abantu benshi kanjije ikintu nakoraga mu myaka 5 ikintu nakoraga mu myaka 5 ishize ntagikora ubu ngubu okay mu myaka 5 uri kumva kandi ntubeshye nyine uvugisha ukuri cyese nyambeshya sawa mu myaka 5 nari shy nago nyine nakundaga kuvugana nakundaga kuba ncecetse nyine ibintu nk'ibyo ariko ubu ngubu uri sa nari ntabwo ngutse ubwo icyo nanjye nakemeye noneho ikintu uri gukora ubu ngubu utazaba ugikora mu myaka 5 ikintu ndi gukora ubu ngubu ntazaba nkiri gukora mu myaka 5 ikintu ndi gukora ubu ntazaba ngikora mu myaka 5 nuko ndi kurema business ubu ariko mu myaka 5 ntabwo nzaba nkiri kuyirema ahubwo nzaba nkiri ndi kuyagura arya amazi yawe nayaye nayo nta menshi wakoze pe ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi wa none uri gukereya uburyo bwa bizinesi cyangwa se uburyo
bw'imikorere uri gufonda business and then mu myaka 5 uzaba uri kwagura ahubwo nzaba ndi kwagura iyo business eh kuzubwengera cyangwa ubwenge nango narinzwe ko ako nange bintwaye iminota nzanzara n'ubundi ziba zavuye eh pe ubusigaranye zo kumano zonyine kandi nazo ni nkebyere Ebye rwose. Ari mu yo business uri gukerera none aha. Yaramutse yanze kugira nyine kwegera ejuru. Watekereza iki? Natekereza kuba nakora iki naho nahindura ubundi buryo. Eh, wo gukoramo yo business cyangwa se nkashaka yindi. Mhm. Ego. None se umva ufite nka business yene tuvuge ufite business yagutse. Umubare w'abakozi byibuza minimum abake yovuga ataba nibo bakozi bake bashoboka abenshi bo ntago abenshi bo baza kubera akazi kagenda kiyongera nyine abake minimum wakoresha ni nk'abangaye yani umve nimba nyine uzatanga akazi angaho uragaragara ntekereza ko byaterwa na business ndi gukora uko ingana cyangwa se turi kuvuga ingi nyine uri ubwingi tugiye uri gurwana nayo uri utangira uzaba mu myaka 5 uri kwagura rero buriya mu gutangira nago ntekereza ko ubudakeneye abakozi benshi kera ko uburi gutangira kandi ukeneye nyine nanjye niyo mpamvu abo bakeya nakubajije umubare minimum cyangwa ijambo ndacyari kuvuga tuti imana tutabipfa pe tudapfa business yawe sibyo ahubwo ndi kwibona nago nkiri umva nago nkiri muri nyine ndi kwibona muri iyo myaka 5 eh eh uri kureba muri future Yeah, cheers. Asubuko rega nawe uri kwiga. Ubuse umbajije ngo ati nimba ujye uhaha ibintu by'ibiribwa bihagaze gute ngo ati tumvika. Cyasaga ngo ati sije guhahura katuzo. Uretse nyine ako se wari. Ukumbaza utuntu ibintu wabuze ibintu mbaza. Abibuze. Mhm. Ngo nabibuze. Cheers. Asi kumaye koka. Nonse niyihagiye. Zana n'ubundi ndakomeza kuyikenera, zana ngo ufashe ngusukire. Nese ufitiye gahunda yo kuyimaramo? Oya. Ukomeza kuyikenera se n'ukuyimaramo? Eh wagira gusuke neza kugira yuzire neza kubera rya furo ndabona. Wari uri kumbarisha nabi. Wow. Cheers ahubwo. Cheers isi kiko nye mfite mama nyifite mama. Eh. Su mwampaye si. Si turuzarabuze. Kize mama azi cyambira ukuntu bimeze. Nyine ubukoze kanyanga nyine umutsi wa muganga uraje utambike induru zivuge. Mhm. Ndiye utahiwe. Sinagusubije? Wago ntabishimye pe. Nagusubije. Ikibazo cyane rero kiraza kumera nk'ibisubizo byawe n'ubundi kiraza guti ngaho mbaza reka nkubaze uri umusore urubyiruko rw'ikigihe urarozi sibyo nagira ngo umbwire ese ikibazo kigendamo neza ubishwa ko cyumvikana utaza kumaze ikibazo nari bwo ikibazo ushobora kubaza uba utabaza ikibazo mu ministry kimureba ngo nguzo kimure ndumva utaye uzana mu bintu byose ngurubyiruko ministry no kize ni banci ndumva kubaza kuri ministry urubyiruko kandi nago ari ministry urubyiruko ndi kukubaza iki kibazo kigendemo neza ese kubanga nyine ngo si ikintu bita uva nkubyiri ukanga adversaire ubona ntunkange ntunkange nabo kibazo waba wambajije cyaba cyankanze ngo nawe nkange ahubwo umva nyine nkwibarize urabona umukobwa n'umuhungu bakundana kandi bakundana byanya byo pe nta kubeshyanya sibyo true love ego umuhungu akunda umukobwa n'umukobwa akunda umuhungu bombi barakunda barakundana pe barakundana kandi bafitanye imishinga nko mu myaka ese igi ni ikibazo cya history ndagira ngo cyumve neza kugira ngo mbi igisubizo ushaka kumva uri kumva barakundana ese wenda umuhungu arifashije
ataha mu nzu ye nziza afite amafaranga niki n'umukobwa ni mukuru arakuze yegeje uru nyine azamutse ego afite uburenganzira bwo kwifatira imyanda ese umukobwa niwe ufite uburenganzira bwo kwifatira imyanzuro cyane umuhungu nyine ni ngo nyumve neza buri wese afite uburenganzira bwo kwifatira imyanzuro okay barakundana bya nyabyo sawa ese umukobwa niwe umukobwa aruta umuhungu kuko umukobwa yavuze ngo niwe wegeje biga niki kibazo iki cyo cyo cyatureba kuko ndi kwanga kugira ngo ndagusubize nabi pe umukobwa yegeje imana umuhungu yegeje uru cyane basi cyumve okay umuhungu aruta umukobwa uracyumvishe nacyumvise ntago ari ngombwa ngo barutane eh okay ba niyo umukobwa yaruta umuhungu barakuze mbese barakuze barakundana kandi bafite gahunda yo kuba babana bose bafite n'ubushobozi bifatira n'imyanzuro iki kibazo kirumvikana ngo usubize icyo ntago ikibazo cyumvikanye gute utarumva ikibazo deje ikibazo ntikiraza ni ikibazo kiri muri sitori ese wumva gute ku kuba bafata imyanzuro yo kuvuga ngo niba bakundanye kandi byanyabye igisubizo kirumvikana barakundana byanyabye bose bafata umwanzuro bafite ubushobozi barabanye ntabwo babanye ntabwo ni kubyara ntabwo bakoze mariage mbere yo gukora mariage wenda umuhungu urumva ari ibanga wenda umukobwa avuye mu rugo ari kumva iwabo agiye gusura umutima ego ahamaze icyumweru ese turacyari mu kibazo cyangwa se barabana njye nyorohereza gusa turacyari mu kibazo okay noneho reka nyisubize mu buryo bumwe nako nkibaze cyazo kirumvika ariko kirumvika ari njye ikibazo nuko ndi ngende kucyumva ariko cyo kandi kumva n'uburemere bwacyo bitekereza ariko abantu bakundana bose bakuze sibyo ngaho bazi iki cyo wisara no kuri pe cyari kuzuba ciyaza ahubwo ngaho komeza barakundana warugeze aho musore barakundana kuba bafata imyanzuro bakabana ariko batarashakana ubyumva gute ese nibyo kuba bafata imyanzuro yo kuba babana kandi bitwa ko bagikundana batabana nk'umugore n'umugabo ariko bakabana mu nzima donc igisubizo kirumvikana reka nze ngo igisubizo kirimo n'ikibazo ahubwo okay nako iki kibazo cya kirumvikana ni ukuvuga ngo ni hakuno ena umutipe yabama mu nzu sibyo umukobwa girlfriend we akaza kumusura akaba yahamara nka 2 weeks cyangwa ukwezi nyine wumva nta kibazo ako batarasezerana bataraba nk'umugore n'umugabo kandi bose nyine ni bakuru bazi kwifatira imyanzuro nta nubwo bafashe icyemezo cyo kuvuga ngo barakora ngo babanye byo kuvuga ngo ntago bazakora mariage ngo barabanye nta umukobwa ntazasubira iwabo ni kwa kundi yumva nyine niba bakundanye barabana anytime ashobora kugenda akagira akazagaruka ibyo nyine ni ugusurana birambye ahubwo iki kibazo igisubizo rero kirumvikana wamaze kuvuga ko bifatira imyanzuro bose ni bakuru sibyo bazi kwifatira imyanzuro nta mwana urimo muri bo sibyo buri wese azi ikibi n'ikiza ibyo barimo ni muri relationship ntabwo uvuga ngo relationship yawe uko wayubatse ngo nanjye mba ariko nyubaka nimba ari wo murongo babona ko relationship yabo igomba gukomera it's up to her cyangwa it's up to him ikibazo cyanjye birakwiye birakwiye guteze kandi tudakwiye nyine gukora relationship imeze kimwe ninde muntu washyizeho iryo tegeko ryo kuvuga ngo mu gihe mutarashakana ntiwemere gusura girlfriend wawe ngo uhamare igihe n'iki ninde washyizeho itegeko ryo kuvuga ngo nujya gusura boyfriend wawe ntuzarenze amasaha abiri ninde washyizeho iryo tegeko ikibazo cyumvikanaga ariko n'igisubizo kirumvikana uyu ariko nanone ahantu ari guhumura isombe niyo mpamvu mbanza ndi gusubiza vuba kugira ngo njye kwirira isombe nta wurya atakoze uri kumva bamugane nyine umva nyine mubwire si byo gusurana ni kimwe no kuba wavuga ngo ugiye kubana mbese ubundi akabazo k'amatsiko ubundi akabazo k'amatsiko ubundi akabazo k'amatsiko ubundi akabazo k'amatsiko ubundi akabazo k'amatsiko
ndese tateganijwe se kandi rige ndese tateganijwe nago ari kuvuga ngo zituruka muri uko gusurana zituruka hese none se nta muntu reka nze mu rugero nta mwana usanga yenda iwabo bavuga ati ntuzarenga iki gipangu ni gutya sibyo ya profite occasion dimwe gusa yagenda n'isaha imwe sibyo akagaruka n'ubundi akazatwara yanda sibyo ntago rero nekereza njyawe njyewe njyewe kintu ndikuba ushobora kubamo ariko nanone si cyo gusa ese niba tuvuga ngo nyirahubwo njyewe kugira ngo nyorohereze kugira ngo nyorohereze tuvuga ngo dusigasire umuco nyarwanda ese icyo gihe tuba tuwusigasiye cyangwa ugiye kumbaza ngo umuco nyarwanda ni iki oya umuco nyarwanda nawe uzi kuko ni umunyarwanda pire piru dunde pire pe nago ariko normal reka nze mubwire no kuvuga ngo iyo bavuga ngo umuco nyarwanda tatuzi nyine ibintu bibi uko umuco nyine buri gihugu kigira umuco wacyo sibyo ariko biba byiza kuvuga ngo nimba mukoze aba mariage ari nishema ku babyeyi nishema ku muryango ni ama details ibikini bishyise byo nkuko harimo aba bitewe nuko babona life yabo imeze byo bahitamo inzira zabo z'uburyo bazabanamo ariko icyo wakomozagaho ni cyagiye babantu bakundana kuba fiance wawe yenda muntu muri abana ashobora kuza kamara ukwezi muri ghetto yawe sibyo siko bavugaga mbaza nimba bikwiye ni mu buryo umuntu kuba yumva yuko akundana n'undi sibyo birakwiye ko nyine yabizi hari n'igihe muba mwarapanze mariage hakabaho ikintu mutemeranya runaka mugatandukana mukongera mugakundana n'undi ese siho hava yama depression ari mu rubyiruko ni kimwe numva nyine ngiye giti cyane si kimwe kiri kuva kiri gutuma ama depression yiyongera kumva yuko umuntu mukundana already ukamufata nk'umuntu mwamaze kubana ku buryo niyo mutandukanye wumva ko hari ikintu gikomeye mu buzima bwawe kino affecta nge kubaza okay nawe yanakoneka naye kukikubwira no urabanze kukimbwira ntaje gusubiza uru rutwe rwayenda rukoresha pe mu gusubiza nundi ushobora kujya kukimbukasa ugasanga urakibagiwe nicyo kibazo cyonyine leta ryina mariyama leta ryo mbwira nangira ikindi kibazo nta kindi nakubaza pe ndagukoze utuntu dutatu ikibazo kiraba kigiye wavuga ngo yandeshe ikibazo gikumbaza ndagira gutya gusa ikibazo ndaba ngipepeye ikibazo kiba nta gipepeye ubwenge bwanjye wabujyane usubirane pe urabyibuka bavuga ngo ngutwaye ubwenge akagira ngo urushe ntabyibuka sha bwinshi ariko mbanza ari mu mpamvu abantu benshi babuze ubusa oya ibyo ni iby'abana ni ukubeshya uribuka kera cyane kabisa za bibiri na oya ni muri 90 na yeee oke ndabyibuka oya nako wa bibiri na niyo mpamvu uri kuvuga twebwe twa muri 70 na 78 na ngende wo muri 80 uzi ko twenda kungana zawe njyewe nawe tubetinge se si ukugusuzugura si byo tubetinge mbaza cya kibazo mbaza vuba ngende ikibazo nta gisoje kirumvikana ahubwo we wari kumbaza ngo si byo nyine ubundi nyine hari itegeko rigaragaza ko kuba umuntu yaza akamara igihe kinini runaka ku mukobwa cyangwa se ku muhungu bakundana ribihana cyangwa se mu muco hari ahantu bivugwa ko mu muco nyarwanda bidakwiye ko bamara icyo gihe noneho tukarebera amana ariko byibuze bamaruje ukwezi bakajya mu murenge
bagakomerezaho ibyo birumvikana kirazo cyane cyumvikana skaninge subije neza mu buryo bufatika ndagusubije ahubwo ndagusubije iki ndagusubije ngo bari kumbaza ngo Okay, niba nanaki okay, nakibajije ubwo utashakaga kuko. Eh, noneho mpite ngusubiza. Noneho ngusubije navuga ati bibari sawa. Buretse. Mu magambo make noneho. Birakwiye ko umuhungu n'umukobwa mu gihe batarakora mariage babana nk'umugore n'umugabo. Birakwiye ko umuhungu n'umukobwa bakundana mu gihe batarakora mariage. Babana nk'umugore n'umugabo mu gihe bose babyumvikanye aho babana pe kuko ntago uzasohora mu nzu icyambere inzu ntuyibishyurira kandi barakundana ntuzivanga mu rukundo rwabo ariko byumva rero ibindi byose bizaza n'ubwumvikane bwabo kibazo nuko kirumvikana nicyo kibazo cya mbere cyaba kibayeho nabansubije ntatinze ibindi bibazo byose binsaba kubanza nyine gutana detaye ariko birumvikana cyane kuvuga ngo uburenganzira bwabo kubera yuko biyishyurira inzu cyangwa se bayiyubakiye kujya nyine ni bakuru babyumvikanyeho ibyo wenda ni itegeko ariko ubundi bajya gukunda na waruhare wakoresheje uri gukomeza kubarwanirira ubundi bajya gukunda na waruhare icyo kintu nanjye nkubaze ikibazo ubundi aho ngaho niho hari n'ikibazo bajya gukunda na waruhari kugira ngo nyine uwapangire ngo nyine nimba bagiye gukundana ntuhari bafite uburyo bagiye gukundanamo bafite n'uburyo bazabanamo nese wabwirwa n'iki nimba muri uko kwezi bari kumwe mu nzu sibyo atari uburyo bwo kugira ngo bamenyerane nyine biyumvane muri uwo mu buryo bwimbitse kuryo ntaho urabyumva kibazo nono ntaho ndagusubije byumvikana ijana ku ijana n'umusara tuvuyemo icyo kirumvikana kirumvikana ese reka okay njyewe siko nabikora sibyo njye siko nabikora ariko njyewe ndi kukubwira nyine mese kubera iki wumva bashyigikiye kandi wowe njye ntabwo mbashyigikiye ndabazi se reka buriya wanambajije n'abantu nazi kereka iyo nk'urugero ntabwo nigeze nkubwira izina uri kumva ntabwo nigeze nkubwira izina urikumva nakubwiye ngo nk'umukobwa n'umuhungu hari izina wumvishemo umukobwa n'umuhungu bakundana ese birakwiye reka noneho ako kantu ko kongera ko bakundana okay reka tubyoroshye noneho ugiye kubihura ugiye gukuramo gukundana biba bipfuye ntabwo ugahita nsubiza ko bidakwiye kuko ntibakundana ikibazo kirumvikana mbaze ikindi kibazo kituvyeho pe kuko ntabwo twa ngiye ikibazo kirumvikana sinkomeza gusubiza ibibazo utumva ibisubizo byacu rwose rwose kirumvikana noneho reka nkubaze ikindi ariko mu by'ukuri nubwo kirumvikana nta kintu nagusubije ntabwo wansubije iki se ariko ntabwo ndagusubiza agiye nta nshuti mfite agiye kunsaza pe ibaze uyu mwaka ok reka nkubaze ikindi si byo sex before marriage six years before marriage bazi ikibazo neza ku murongo gukora sex mbere ya mariage asugamije iki yenda mbere y'iki kibazo nyine yuko ngisubiza nyine mu by'ukuri umva mu mefante utangiye kubaza ibibazo birimo erega mva nkubwire uri umusore sibyo ejo bundi inama uri kugira abantu cyangwa se icyo uri kuvuga ibyo bintu ntabwo njya mbivangamo buri wese aba afite ukuntu abibona sinjya nivanga muri ibyo bintu bya ntuzi uvuze reka reka shwi ndagiye reka mbwire
Okay, Shuti zanje, na shuti mfite. Undi muhungu atuvuye. None subu. Ngagaruka nkubwire. Tubigenze gute. Shuti bavandi nkoriki. Arangendanye. Ubu igisigaye. Nuko nsengera. Nkazongera nkamuhiga mpaka mubonye. Akansubiza iki kibazo. Nari mfite n'ibibazo byinshi nshaka kumubwira. Nafite n'ibibazo byinshi nshaka kumubaza, ngomba kumubona akansubiza iki kibazo, akanansubiza ibindi nzamubaza. Mbishyize mu biganza byanyu, ni mwe mugomba kubimfashamo kugira ngo mubone. See you, bye.